icya mbere umutoza daboro mbere yuko asezera agera mu mavubi ate byanyuze hehe kuki abami kintu cyubwirwa kuki abanyarwanda batabwirwa uko icyagendeho kugira ngo bafate umutoza runaka bareke runaka hagomba twari kubona nk'abantu nk'abane cyangwa batanu bari gusezera kubera iriya mpaga twatewe kubera gukinisha umukinnyi babizi neza ko yabonye ikarita itamwemerera gukina uwo mukino bakaduha mpaga biriya bintu bya nge kugiti cyane byandiye mu mutima kandi ndabizi ko bishobora nabo twaganiye mu mupira nziko byabateye gikomere gikabije ku buryo bavuga bati yabusezera aba yarasezeye cyagiye akanajyana na kanaka akanajyana kanaka akaza amasura mashya kubera igisebo baduteje nase Perezida wa Repubulika ko azaza agahana abanyamakosa Perezida wa Repubulika azubaka n'umuco w'ubunyangamugayo n'ikibazo gikomeye cyane kuko abayobozi b'umupira bagombye gushyira imbere y'ibindi byose ubunyangamugayo kurusha utuntu tw'utunyungu turaho ngaho twari igikombe wa kubera ko watanze bituga bitandukaniye no kujya muri mu mangazini kwa ngaha ahari yose acuruza ibikoresho bya siporo ukakigura ukagitereka iwawe wahamagara ikipe mugiye gukina ngo umpa amanota nanjye nzaguha ayandi ibunaka kugeraho abanyarwanda bamenye ngo turabizi uyu mupira nani mpamvu yo kwirirwa tuwujyaho kuko ikipe A birazwi kwirutsinda ikipe B kubera ko B yahaye ikipe yitwa C amanota hari byinshi bibera hiwanyu ibitavugwaho rumwe ishimwa ibinengwa imyidagaduro ubuzima muri rusange bijisho rya Isango Star andika ubutumwa bugufi cyangwa uhamagare ugira uruhare mu makuru yacu Isango Star inyenyeri murikira rubanda bakunzi ba Isango Star ngirango nkuko musanzwe bumenyereye tugira umwanya tukora ibiganiro birambuye biganira ku ngingo zitandukanye muri aka kanya tubonye umwanya kuganira na Jean Lambert Gatare ni umunyamakuru w'inararibonye w'igihe kirekire benshi mumenyereye mu makuru y'imikino ndetse no mu yandi makuru asanzwe ariko by'umwihariko no makuru y'imikino turanye ngo tuganire ku ngingo zitandukanye cyane cyane duhereye kuri shampiyona y'umupira w'amaguru mu Rwanda uyu mwaka ugiye gutangira sezon ya 2023 2024 n'umwaka udasanzwe n'umwaka abanyamahanga bongerewe kuva kuri batanu kugeza kuri barindwi amakipe arimo yubaka ku buryo butandukanye by'umwihariko amakipe azahagararira igihugu ariyo Rayon Sport n'ikipe ya APR ndetse n'ayandi makipe muri rusange ibyo nibyo tuza kuba tuganiraho muri rusange ndetse n'ibindi tuza kuganiraho ese ubutumwa umukuru w'igihugu aherutse gutanga ku mupira w'amaguru we abusesengura te abona ari iki dukwiye kwitega nyuma y'ubwo butumwa umukuru w'igihugu His Excellency Paul Kagame aherutse gutanga bwana Jean Lambert tuguha ikaze ego murakoze nanjye biranshimishije kongera kubona uyu mwanya wo kugira icyo mvuga ku bijyanye n'umupira wacu kuko nubwo nta ntakibona umwanya wo kutangaza cyangwa se kuvuga amakuru yawe cyane ku bitangazamakuru ariko nanjye mbonye umwanya wo kugira icyo mvuga gutanga ibitekerezo gukora commentaire nanjye numva ari byiza mu gusoza tugaruke kuri bwa butumwa His Excellency aherutse gutanga avuga agaragaza ko ababazwa ndetse anarambiwe na mafuti yakorwa umupira w'amaguru harimo bya bitugu kwaha ndetse na ya micho yafeye nkuko bakunze kwivuga ubutumwa wowe nk'umu sportif ubaye mu mupira igihe kirekire busesengurute kwitega iki muri shampiyona kubera ariko n'amarushanwa muri rusange kuko aravuga ati nabagira inama yo kubivamo ntaraza kuko nindamukanje harabo bishobora kuzatwara twitege ko iyi shampiyona abantu baba barumvise neza ubutumwa bwe ku buryo tujye kureba noneho umupira abantu benshi bari baravuye ku kibuga kubera iyo myanda n'amafuti baba bagiye kugaruka cyane cyane kubera buriya butumwa ubusesengurute wowe nk'umunyamupira kuri njyewe ni ubutumwa bunduhura umutima kimwe n'abandi bakunzi b'umupira w'amaguru ni ubutumwa butanga icyizere kubera iki
kuko tuzi yo kuretse no mu mupira w'amaguru Perezida wa Repubulika iyo yigiriye mu kintu ubwe akakubwira ngo ngiyewe iki kintu ngiye kugishyiramo akaboko kanje nta gutinda kubona resulta aho niho nshingira yuko ari ubutumwa buhumuriza imitima ari ubutumwa butanga ikizere ariko nanone Perezida wa Repubulika azaza areba amanyanga mafuti yabo mu mupira bamwe bahanwe za kajuwariti ziboneke nkuko yabivuze ibyo byo nanjye ndabyiteze ko hari abantu bagomba kuzishyura ibibazo byose umupira wagiye unyuramo bazaboneka byanze bikunze ariko uretse na Perezida wa Repubulika ataranabizamo ase Perezida wa Repubulika ko azazagahana abanyamakosa Perezida wa Repubulika azubaka n'umuco w'ubunyangamugayo ni ikibazo gikomeye cyane kuko abayobozi b'umupira bagombye gushyira imbere y'ibindi byose ubunyangamugayo kurusha utuntu tw'utunyungu turi aho ngaho gutwara igikombe wa kubera ko watanze bituga bitandukane no kujya mu mangazini kwa ngaha ahari yose acuruza ibikoresho bya siporo ukakigura ukagitereka iwawe ibyo ngibyo ni cya kintu cyo cy'ubunyangamugayo cyo kumva ko ukwiye kubona ikintu kubera ko wagikoreye uwo rero kenshi na kenshi aba ari umuco abantu bakuranye aba ari umuco aba ari ubunyangamugayo abantu batojwe hakiri kare of course azaza asanga badafite ubwo bunyangamugayo abahane cyangwa se abashyire ku ruhande ariko biteranageraho ngaho abantu nibikubite agashyi si ngombwa ko Perezida wa Repubulika aza kukubwira yuko ibintu byo kwirukanka mu marozi bidafite icyo bitanga ntabwo mbona ko bikwiye kuba byahuruza Perezida wa Repubulika ngo ejo azanaguhane cyangwa kureba igitsure ku bintu wakabaye wararetse rwose kuko nta nyungu n'imwe ubibonamo ntabwo bikwiye kuba wahamagara ikipe mugiye gukina ngo umpa amanota nanjye nzaguha ayandi ibunaka kugeraho abanyarwanda bamenye ngo turabizi uyu mupira nani mpamvu yo kwirirwa tuwujyaho kuko ikipe A birazwi kwirutsinda ikipe B kubera ko B yahaye ikipe yitwa C amanota ibyo bintu ni ibintu bizwi byabayeho icyo Perezida wa Repubulika azanadufasha ni ukubifatira ibihano kuko hari ibimenyetso byagiye bigaragara abantu bakabyirengagiza ntabwo wambwira ukuntu urya butumwa bwatanzwe n'umwana wo muri Etoile de l'Est bukwiye kuba bwararangiriye aho ngaho abyivugira ati twagiye muri vestiaire batubwira ngo iyi match twaretanze mu kintu uko mwishakiye bikarangira gutyo twagiye twumva umuntu ku matelefone abantu bakayari codinga umuntu yemera ko rwose babakiriye ruswa cyangwa ko yavuganye ndibuka ni ibintu birebire cyane ndibuka kesi ya umusifuzi abasifuzi ukaba ubizi yuko ngo umusifuzi kanaka yakira amafaranga angana gutya ukaba unazi rwose binavugwa aho yafatira n'abayatanze bakabyigamba ikoranabuhanga ryaraje mwohereje mobile money ukwiye kuzansobanuriraho icyo nakwishyuraga ibyo rero uko babyirengagizaga ndatekerezaga yuko ubu noneho babonye komesha undibwira ko uyu munsi yenda bazahindura amayeri ariko nibura ijambo rya Perezida wa Repubulika nzi ko ari cyo rizahindura mu mitima yabo bajura kubera ko bazi yuko nkuko yabyivugiye iyaje aza wese kandi turamushimira rwose kuba no kuba yaravuze biriya nuko akunda umupira w'amaguru yashoboraga no kuvuga ati ko mwabyishe se nimukomeze mu byicaro ariko kubona avuga ati ndaje kandi nje kubikemura si bwo bwa mbere yize mu bintu kandi bigakemuka na mbere kandi nsoze ku kintu numva nagenda nta kubajijeho hamaze iminsi havugwa isezera ry'umutoza w'ikipe y'igihugu Carlos Fela cyane cyane abantu bakavuga bati ni umusaruro nyene bivuga ko yasabye ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru mu Rwanda kuba basesa amasezerano mba kugeza ubu n'ibiri muri kulise ni bivugwa ariko wowe umusaruro w'uyu mugabo uwubonute ese igihe cyaba ari iki ngo agende bashaka undi ikibazo mu mupira w'amaguru cyane cyane mu mavuti ugiye ku ikipe y'amakipe y'ugamavubi n'abatoza icya mbere wa mugani nk'uko wari ubivuze nanjye nabibonye mu itangazamakuru ko ashobora kuba yifuza gusesa amasezerano niwe uzi impamvu
ashobora no kuvuga ati nubundi nkomazengije n'aba bantu muri system bakoreramo ntacyo nzageraho. You can't know, ashobora no kwatekereza gutyo uvuga ati umusaruro na ugeraho nte nkorana na Gatare na Romario n'urugero mfashe bakora amakosa nk'ari ya Perezida wa Repubulika yavuze. Icyo ni kirashoboka. Icya kabiri cyangwa se koko nawe akavuga ati ariko banza naripashije muremure ubushobozi bwanjye ntabwo ari ubu ngubu ariko icyo cyose sinkibona. Icya mbere umutoza Daboro mbere y'uko asezera agera mu Mavubi ate byanyuze hehe kuki abamo ikintu cy'ubwirwa kuki abanyarwanda batabwirwa uko icyagendeho kugira ngo bafate umutoza runaka bareke runaka. Yenda twa turi abanyamakuru tuba twanamenye abandi bose bari basabye akazi rimwe na rimwe banafite profiles nini bashingira kuki kugira ngo babone uwo tutaragera naho asezera ubundi aba yarahageze ati baba barashingiye kuki kugira ngo ahagere. Ikindi cya kabiri rero ndamutse ndugaye umutoza ntabwo namugayira umusaruro w'Amavubi. Umupira wacu ukeneye ibintu byinshi cyane ku buryo niyo wazana Zagaro uramuzi? Yes. Brazilian. Niyo wazana Del Bosque. Niyo wazana ubwo ndimo kuvuga abakera mu gihe cyacu. Niyo wazana Guardiola w'uyu munsi. Ntabwo yazana. Kazana Ancelotti. Ntabwo mita nahita mvuga ngo Amavubi ngo arahita ngo akore ibitangaza. Gute se? Kandi jist umabyarapfiriye kuri bya bindi byose twagiye tuvuga. Tumaze imyaka nta club igera junior. None se tumaze imyaka turirimba ko champion yacu idakomeye kubera ko abama mafuti menshi cyane amarozi ruswa nk'ubyo nk'uko wonyo kuba president wa Repubulika yabivuze ariyo ibyo yise bituga iyo champion ushobora kubona umwanya mu byukuri kubera ko wuguze wibwira ko Amavubi azava ese ko Amavubi azava muri abo bakina champion nyine nikimenye ndetse n'umusaruro w'Amavubi abakinnyi bacu bajya hanze se bakarisa isabo nibangaye batinda yose no babagiye mu makreba ameze atasahubwo kuri imwe nari usanga banagiye no mu yari nyuma yo mu Rwanda ariko niba bishobora kubera ko baba bavuye muri championa iri ku rwego navuga hasi cyane kandi kuba hasi si uko mu maguru y'abanyarwanda bataba mu mupira ahubwo nuko biba bitateguwe n'ibitego bigategurwa mu kintu cyitwa amanyanga na ubundi uriya mutoza nge yari kunkorera iyo asezera kuri ya forfait ya Bene sinewe wenyine n'abandi ntavuze hagomba twari kubona nk'abantu nk'abane cyangwa batanu bari gusezera kubera iriya mpaga twatewe kubera gukinisha umukinnyi babizi neza ko yabonye ikarita itamwemerera gukina uwo mukino bakaduha mpaga biriya bintu bya njye ku giti cyane byandiye mu mutima kandi ndabizi ko bishobora n'abo twaganiye mu mupira nzi ko byabateye igikomere gikabije ku buryo bavuga bati iyaba usezera aba yarasezeye cya gihe akanajyana na kanaka akanajyana kanaka akaza amasura mashya kubera igisebo baduteje ariko ntabwo napfa nawe ibijyanye n'umusaruro mu kibuga byo twabyibaza nk'abanyarwanda niba twaramuhaye ibyo twagombaga kumuha. Murakoze cyane. Murakoze namwe. Yes, yari Jean Lambert Gatare twaganiraga ku ngingo zitandukanye ngira ngo byinshi mwabikurikiye ibindi ku buryo burambuye tukazagenda dushaka n'umwanya twaganira nawe mwakoze cyane.